Kakanya na kanya mumaze kumenyera aho tuganira ku rukundo ndetse n'ubuzima ni ikiganiro kibanda cyane ku mibereho y'urubyiruko ndetse n'abakundana kandi ariko ni ikiganiro kigaruka ku bashakanye kubera ko ni ikiganiro gifata impande zose z'ubuzima yaba mu rukundo yaba mu kubaho yaba mu gukoresha amafaranga kumenya byinshi byatuma ubuzima bwawe bumera neza ni ikiganiro rero tubonamo topics zitandukanye tukagira abatumirwa batandukanye aho bafite icyo bagezeho ndetse na kandi bafite inama bagira buri wese ubukurikiye ikiganiro ni ikiganiro nizera neza ko iyo ugikurikiye ucyumvishe ni ikiganiro gishobora kukuvana ku ntambwe imwe kikakujyana ku yindi mbonereho rero gusuhuza abanyarwanda mwese mudukurikiye mu mpande zose z'igihugu yaba abari mu majyaruguru amajyepfo iburasirazuba iburengerazuba n'abari mu mujyi wa Kigali ndetse n'abari mu ntara ya gatandatu ariyo diaspora turabashimiye kuba mudukurikiye kwizera neza ko ubu ngubu urushinge mwamaze kurushyira ku isibo 98 n'ibice 7 ni ikiganiro rero nkuko mubizi ubuzima ntago bushobora kubaho nta rukundo ndetse n'urukundo ntago bushobora kubaho nta buzima icyo kubanza cyo ntago wabubayeho nabi ngo ukunde umuntu kandi ntago wakwinjiza mu buzima bwawe umuntu giye kubeshaho nabi ni ikiganiro rero twibanda ku ngingo zitandukanye ariko kandi ni ikiganiro navuga ko cyazigihe kubera ko ari urubyiruko ari abantu bakuru ari ndetse n'abanyarwanda muri rusange ni ikiganiro kibafasha kunguka ubumenyi ku bintu bitandukanye yaba mu buzima nk'uko nabibabwiye ndetse no mu rukundo ni ikiganiro rero kenshi na kenshi tutaba turi twenyine kubera ko dutumira abantu b'ingeri zitandukanye ni ikiganiro kibamo abantu baba ku myaka kubera ku myaka 18 kuzamura ndetse hakaba n'abantu baba bari inzobere mu bintu bitandukanye aho tuganira ku byerekeye indwara zitandukanye cyangwa se byerekeye ikintu cyatuma ubuzima bwose butamera neza ni ikiganiro rero navuga ngo tuba tuganira ku bintu bifasha umuntu kuba ubuzima bwe bwaba bufite aho buva naho bwerekeza kandi ni ikiganiro cyakwigisha kuba hari byo watakaje ko bitavuze ko ntacyo wageraho ni ikiganiro rero Love and Life ubundi mu kigezweho nange D4D ndetse na Coach Grant ariko nko mumaze kubimenya Coach Grant muri iyi minsi yagize ikibazo cy'uburwayi ariko ari koroherwa nizera neza ko nawe adukurikiye aho ari n'umuryango we turamusuhuje kandi nsuhuza umuryango wanjye Tiana Nikita ndetse na mama wabo aho mbasize mu rugo nzi neza ko bakurikiye nsuhuza n'abana bose ndetse n'abandi akakanya bo bari kuvuga ngo dushyire ku isibo kugira ngo twumve ikiganiro cy'ubuzima ndetse n'urukundo uyu munsi rero nk'indi minsi yose yo kwa gatandatu ntago mba ndi genyine uyu munsi bafitiye umutumirwa navuga ngo ntabwo asanzwe ariko ubundi arasanzwe cyangwa se navuga ngo arasanzwe ariko ntasanzwe no umutumirwa nizera neza ko ku myaka ye ndetse no kubyo amaze gukora ndetse no ku buzima abaho nizera neza ko ari muri bwumve byinshi bimuturutseho ndetse hari aho turi bukomereze ko twari twagarukiye kugira ngo ubuzima bukomeze kuryoha ni 98 bice 7 siwe FM kiganiro ni Love and Life nkuko mumaze kubyumva muri kumwe nange D4D ariko noneho nkuko bisanzwe kwa gatandatu tugira abatumirwa mumaze kubimenyera nababwiye ko uyu munsi ntari ngenyine ndi kumwe n'umukobwa hano umeze neza wihagazeho ku myaka ye mikeya ariko ufite ibikorwa byinshi yagezeho niwe mukobwa ufite amasambu menshi muri iyi Kigali niwe mukobwa ufite ibintu byinshi yagezeho niwe mukobwa wagira icyitegererezo ku myaka ye niwe mukobwa utekereza ibintu byakubaka ndetse niwe mukobwa ufite impano nyinshi zitandukanye uzi n'indimi nyinshi zitandukanye ubwo rero ndizera ko n'abamuketse mumaze kumumenya ariko reka muhakanya yivuge ababwire uko yitwa ababwire ko mbese ababwire ikiri ku mutima turakwakiriye murakoze cyane amazina amazina ni Belinda Uwase yego Belinda Uwase maze kukuvuga ariko sinzi nimba hari icyo nabeshyemo cyangwa se nimba byose ari byo cyangwa se hari icyo nibagiwemo wakongera ugasa nk'uwibutsa abadukurikiye bari ku isi hose dore noneho basigaye banadukurikira kuri app ibihugu byose kabisa ubu ngubu uri on air ku isi hose ibyo ni byiza cyane hari ibyo wampanuriyemo ariko
bimwe muri byo hari byo nagezeho. Okay. Mwamwumvise rero ni Belinda, ndagira ngo mbibutse ko Belinda twari turi kumwe mu kiganiro cy'ubushize atwemerera ko tuzakora part 2 kuberako hari byinshi yarari kubwira urubyiruko kandi hari byinshi twaganiragaho kubyerekeye ubuzima, ariko uyu munsi turajya ku gice cya kabiri twari twagarukiyeho ubushize kijyanye n'urukundo ndetse n'ubundi turagifatanya n'ubuzima, kuko ubushize yari yatubwiye mu bwana bwe icyo uko yumvaga ameze, icyo yifuzaga kuzaba cyo, uko abayeho, uko ameze uyu munsi ndetse n'icyo amaze kugeraho ku myaka ye rero 22 afite rwose ari byinshi. Urufite iyo myaka cyangwa se uri munsi ye wamwigiraho cyangwa wamureberaho, kandi kindi mu buzima busanzwe bwo hanze y'ibindi byose nk'uko yabitubwiye ni umuntu udakunda amafuti, ni umuntu ukunda ubuzima bwihuse kandi bujyana n'igihe, ndetse nk'uko yabibabwiye ni umuntu ku myaka ya 22 afite ibyo yanga n'ibyo akunda bituma ubuzima bwe bugenda neza. Yatubwiye uko yabanye n'umubyeyi we, ukuntu yamwempozaga ariko akamera nk'uhanganye nawe ariko ashaka kumwereka ibyiza bimwuzuyemo ndetse n'ibyo yakwigezaho cyangwa se n'ibyo yifuza kugezaho umuryango we. Belinda, ushize twagarukiye ku kintu bita urukundo, twavuze urukundo ushaka kudutera utwatsi. Oya, ntabwo nabateye utwatsi. Waratubwiye ngo umusore wese ngo mu basore bahari barimo bagenda bakata hirya no hino ngo iyo uri kumwe n'umuntu ngo ubanza kumureba ngo wasanga ngo mutajyana ngo ushobora no kumufungiraho urugi. Ibyo byo ndabyibuka. Ibyo narabivuze kandi nibyo. None se Belinda, nyuma y'igihe gito yatumaze kuhura yaba yarabonetse umuntu cyangwa na n'ubu ngubu uracyari kuri pending list? Na pending list ahubwo nayivuyeho. Uraho ngaho uruwihaye Imana? Nihaye Imana n'ubundi ariko atari muri ubwo buryo. Mu buhe buryo? Ndi umubikira. Uri umuntu uraho? Ndi umuntu wihaye Imana utegereje. Belinda mwamwumvise ngo ni umuntu wihaye Imana, ariko ngo kugira ngo imubwire umuntu we nyawe ahazava naho aherereye. None se Belinda, ubundi kugira ngo ufite imyaka 22 ntabwo ari myinshi, ubushize twarabivuze nta nubwo ari na mikeya, ariko ku myaka yawe ubundi abantu bafite amaraso ashyushye cyane. Noneho no mu buzima busanzwe aho unyura, aho ugenda, ubona kuri urubyiruko muri iki gihe rufite hagati y'iyo myaka hagati y'imyaka 20 cyangwa 19 no kugera kuri 25 barashyushye, ariko ibyo bashyushyemo nyine nabyo wowe niwe ubizikundusha kubera ko ngiye ndi muzehe. Bimeze bite hanze aha ngaho kubona urubyiruko hagati muri iyo myaka, ubona bimeze bite? Urubyiruko ruri challenging n'ibihe turimo pe. Hari ibintu ku ishuri twigamo byitwa Global Challenges. Mbarumva n'urubyiruko rw'iyi minsi narwo ruri part of the Global Challenges. Kubera ko niba tuvuga ngo imihindagurikire y'ibihe, infrastructure n'ibiki byose, bimwe muri ibyo bibazo bihangayikishije isi. Rero n'urubyiruko narwo ruri mu bimpangayikishije n'abandi nkanjye. Ariko nyine mba mbona batandukanye. Hari abakiri mu murongo muzima, hari abatangiye kwibura, hari abibuze, hari abari kongera kugaruka, mbese biratandukanye. Ubona ari iki gituma wowe ukurikije ibyo ubona, kuko ibyo aribyo byose ntabwo uri nubwo ufite iyo myaka cyangwa se nubwo ukiri mutoya, ntabwo bibujije ko ugera ahantu henshi hatandukanye. Hari aho turaza kubigeraho wenda bijyanye n'impano yawe, hari aho bigera ugahura n'abantu musangiye impano, hari aho ugera ugasanga wenda wasohotse nk'abandi bose. Ubona ari iyihe mpamvu reka tuvuge abakobwa bari muri icyo cyiciro bari kugorwa cyane no kuba mu buzima bufite intego? Reka mbishyire en general, bari gushaka kubaho nk'abandi, babona maybe kuri Instagram cyangwa bamwe mu nshuti zabo. Ntabwo bashaka gukurikira umurongo w'ubuzima bwabo, barashaka ko niba kanaka tuvuge yaguze imodoka, nanjye ngomba kugera ku modoka aka kanya. Okay, none se buriya ntitwabifata nk'aho barashaka guciye ubusamo kugira ngo bagire ubuzima bwiza? Yego. Ku
kubera iki bashaka guciye ubusamo ni ubuzima bugoye buri hanze ahangaha cyangwa se ni decision y'umuntu kubera ko nkawe impamvu mvuze ngo kubera iki ubona bashaka guca muzi busamo no kubera ko nkawe ufite imyaka 22 icyambere nubwo twabivugaga wenda bimwe ukavuga ngo ndikugwanurira ukurikije imyaka ufite nibyo ufite ibyo maze kugeraho ibyo tuzi cyangwa tubona navuga ngo ibyo ngibyo twavuze ni bitoya cyane kubera ko icyemezo wagifashe hakiri kare bishatse kuvuga ngo ku muntu ufashe icyemezo ku buzima bwe cyangwa se ku muntu ushatse gufata icyerekezo kizima byashoboka yego ariko tukabona nanone benshi bari gushaka guciye ubusamo yego no kubera ko biraterwa na social media biraterwa na no kubera ko ibyo mwishyiraho birahenze no kubera ko babitakaje mu giye bari batoya no kubera ababyeyi wowe ubona rukubera iki kuko wowe ntekereza ko hari abakwifungurira muganira ibintu bisa wenda nubwo muganira bikarangira ubarushije ubwenge cyangwa se bikaganira hari cyubungukiyeho ariko hari byinshi ushobora kubasomamo kabo ati umuntu turangana ariko ndabona ibye bidasobanutse ubona rukubera iki impamvu ni nyinshi nizo uvuze nazo zirimo hari kuba hari saying iri hanze aha ubu twese nyine ngo turi muri soft life soft life new life ibintu byo kunaniza umuntu nta muntu kibishaka na muntu ugifite umwanya wo gutekereza yego gutekereza binaniza ubwonko baratonekara bitera kanseri y'ubwonko ariko ibyo birimo hari kuba ubushize narabivuze social media yagize isi umudugudu yego rero hari ukuntu abantu bo hanze babayeho cyangwa se kuri bo ibintu bishobora kuba bigaragara nk'aho bibazira vuba rero umuntu uri hano akabireba akavuga ati se ko njya mbona bamwe hano nabo bameze kuriya nanjye nabigeraho kandi ntabanje gutegereza ngo ibiki n'ibiki hari kuba wenda barabakaniye cyane bakaba bari kugira retour d'âge usibye ko that's a rare case gusa nibyo none se Belinda nyuma y'ibyo ngibyo wenda ubwo twagira ngo duce mu buzima muri rusange wowe ufite n'impano sinzi niba babyita umuririmbyi sinzi niba babyita ngo umuhanzi ariko njye mbyita ubuhanzi ubuhanzi mu buryo butandukanye hari ubuhanzi wambwiye kuzi gushushanya kuririmba byo ntago ari ibintu rwose umuntu ashakisha ntago umuntu yagera kuri rwa rwego rwa Afurika uri aho ngaho wayura uri umuntu mbese wabashije kugera ku nzozi nyinshi zirimo izagezweho kubera impano yawe yego impano yawe mu byerekeye ubuzima bwo kugeza ku myaka 22 reka tuvuge iyo ubuhanzi yego niki yaba yaragufashije cyatumye ugera kuri iyo myaka mbese ukiri mu murongo wawe narabivuze murana nabivuga ngiye kuririmba byatumaga ntaba depressed ya depression abandi bavuga si ukuvuga ko batayifite ariko njye ntabwo nayigeze nararirimbaga bikagenda ndabimenya ko aricyo kimfasha so ibyo byaramfashije ikindi impano yanjye yamfunguriye amarembo nari nzi ko azafunguka kuri iyi myaka nari nzi ko bizaba kera nari ntegereje pe ariko biraba ubwo rero abanyarwanda kazi mukurikiye Love and Life nimba tuvuze impano nimugire ngo nimwumve Belinda wenda kuba mutaramubonye muri ku byapa cyangwa ngo nimumubone ahantu hakaze ngo nituvuge impano mu ngo mugire ngo ni umuntu uri aho ngaho byitiranya ibintu byo byose kuva mumenye cyangwa se kuva muzi ni ibintu akunda gukora perfectly ni ukuvuga ngo ikintu aragikora akakibaho ku buryo agitunganya neza impamvu nkubajije no kubera ko hari abantu bashobora kuba bafite impano akaba yifite ariko we yumva azayikoresha kugira ngo abone amafaranga atazi neza ko impano ishobora kumufasha yaba mu buzima kubaho mu mutwe gutekereza cyangwa se ikamufasha kuba hari umwanya adapfusha ubusa kuko igihe cyose yicaye ari gutekereza ibintu biciyemo akoresha ya mpano ku buryo mbese umwanya we ashobora kuwukoresha akora stock y'ibyo azakoresha mu gihe kiri imbere hari abandi baba bafite iyo mpano bakayikoresha byo gushaka navuga ngo namaramuko ariko nabi akaba yajya ahantu kugira ngo aririmbire amafaranga yo kugira ngo anywere inzoga
cyangwa se hari nabandi noneho adakorera n'amafaranga usanga wende iyo mpano yayikoresheje mu kabari kugira ngo bajye bamuha icyo kunywa b'umuntu mbese uraho ngaho banguriye bamfumbatije bitanu bukaba ubuzima bwa buri munsi so nko ku mukobwa ufite imyaka 22 uri hanze ahangaha uri kujya kuririmba akaririmba ibintu navuga ngo ashaka ku impression abantu yego cyangwa se kuririmba ibintu biri bizarre kugira ngo abantu bamukurikire kubera ko ari nabashakiramo views follows kugira ngo mbese ngo babone amafaranga ya social media ariko bakibagirwa personality bakibagirwa n'intumbero yego wowe ku muntu ukoresha impano ye nkiyo ufite ariko akayikoresha ashaka kugira icicira simbuka muri aka kanya umubwira iki niba wemera imana izaguhana kuko ni icyaha gukoresha impano imana yaguhaye nabi yego ariko hagataho ntarirarenga ushobora guhindura ukabanza ukicara ukamenya nihe nshaka kugana naho nako nihe ngana nicyo nshaka kugeraho nuhe muntu nshaka kuba we njya nkunda kubibwira inshuti yanjye ko ntabwo nifuza kuba wa muntu ukora ibintu byose kuko bigezweho cyangwa iki hanyuma mu myaka 30 nzicare ndebe mvuge nti bira binuse ntabwo ndi proud yabyo pe ntabwo navuga ngo kiriya kintu ninjye wagikoze abadukurikiye mu mpande zose z'igihugu murumva ko Belinda nyine yavuga wumva wakomeza ugatega amatwi ariko noneho kugira ngo tubumvishe kimwe mu bihangano bya Belinda no kugira ngo tubumvishe impano ye kugira ngo tuze kuganira muzi ngo Belinda ninde ashoboye iki ese bivuga ubundi kuko hari igihe umuntu avuga ngo umuntu ni umuhanzi akavuga ngo uyu nguyu rwose ukamutakiriza ukamusigiriza ukamukubita ibirungo washyiramo ikintu yaririmbye ebantu ukahita wumva bibaye nikosa bibaye ikosa kubera ko akenshi na kenshi ubuhanzi bwacu reka mvuge impamvu hari igihe umuntu aba ari umuhanzi koko akaba ari n'umuntu akaba yafite viziyo ariko mu buhanzi bwe aho kugira ngo abukoreshe yiyubaka cyangwa yubaka na sosiyete akabukoresha kubw'inda ye iyo ukoresheje ubuhanzi bwawe cyangwa se ubushobozi bwawe kubw'inda yawe kenshi na kenshi ukora ibitari byo cyane niyo mpamvu yongeye kuvuga ngo Belinda twumve n'ubuhanzi bwe n'abantu wenda baraza kutubwira ati wa Belinda ku buryo yabi nuko bimeze tuba tubafite ibintu byinshi bitari hanze ariko bikaze kubera abatumirwa abasobanutse tuba dufite Belinda mbabarira umbwire iyi ndirimbo noneho ikiganiro gihindutse icy'abahanzi iyi ndirimbo wowe uyihimba cyangwa se amagambo arimo bimeze bite ikaramu mubwire indirimbo yaturutse ku gitekerezo cy'ibintu byabaye ariko noneho kigirwa na musaza wanjye arambwira ati hano hari melodi neza neza ni bya bindi nuko dutangiye kuyandika gutya njye sinshaka kugira ikintu mbivugaho ariko njyewe kuri njyewe numvise harimo ibintu bimeze nk'urukundo ibintu bimeze nk'ubuzima ibintu ntazi ibyo ari byo watubwira kuko hari ikibazo nshaka kukubaza so ni imwe mu ndirimbo ziri kuri proje yanjye ndi kwitegura gusohora kandi zose zivuga nyine kuri heartbreak kubera iki heartbreak kubera ko ari ibintu bisanzwe abantu benshi babibamo kandi noneho muri iyi minsi byateye ufite gahunda yo kubomora cyangwa ufite gahunda yo kubatamo noneho kubomora ndashaka kubatamo ku buryo bumva ko ibintu I am pretty sure ko abantu benshi bazakonektinga n'ibyo bintu kuko ni ibintu biba ku bantu benshi Belinda utwinjiye mu rukundo ku myaka ya 22 nta muntu mwakundanyeho at least byanga ariko mwabitangiye narahari byagenze bite wasanze atari serious yego nasanze atari serious ubuse nawe aharavuze ko atari serious atari serious yaba mbeshya ariko nta kintu byanwara ntabwo yari umuntu wa mbere impamvu bikubajije kuri wowe nk'umukobwa w'imyaka 22 nicyo ushingiraho iyo uri kureba ko umuhungu atari serious well kuri iyi myaka yanjye njyewe hari ibintu byinshi nshaka kugeraho yego rero umuhungu udafite ikintu ashaka kugeraho ntabwo ari serious
Abari wa muntu uri guhuzagurika. Ari guhuzagurika kandi nawe ngibwa bari kuntesha umwanya. Ejo bundi twari turi kuri topic ivuga ngo ntabwo ari byo cyangwa se nibyo kujya mu rukundo nawe ubwa utaramenya aho uhagaze. Nukuri ntabwo ari byo pe. Ntabwo ari byo. No kuvuga ngo nkuko mubyumva Belinda nawe nk'abandi bakobwa bose ntabwo akoze mu giti nawe afite urukundo ndetse afite naho yerekeza ubuzima bwe ariko akaba ari umuntu wafashe icyemezo mu buzima bwe avuga ko mbere yuko yinjiza umuntu mu buzima bwe agomba kuba ari umuntu ufite icyerekezo uzi yajya kugira ngo nahuza nawe n'icyerekezo afite bazagira ikintu bageraho tubivuga kenshi cyane ko urukundo buriya kugira ngo rube ruzima cyangwa se n'ubuzima bwawe kugira ngo bugiraho buva naho bujya nuko abantu winjizamo abari abantu bingira kamaro icyo ni cyambere icya kabiri ari abantu baza aho berekeza muri iki gihe rero usanga urubyiruko kenshi na kenshi barajya mu kintu bo bita urukundo gisa n'urukundo ariko wareba neza wabicunga ugasanga ni irari cyangwa se hari target bafite ku muntu bamara kugira icyo bageraho bakiruka urumva ugasanga wenda babitekereje nyuma cyangwa se uwo bibonye nyuma ko ari cyo yashakaga ugasanga mbese ni umuntu waruje kwangiza ubuzima niyo mpamvu rero iki kiganiro Love and Life tuganira cyane cyane ku byo umuntu yagenderaho cyangwa se ku bintu ushobora gukora kugira ngo yaba ubuzima bwawe bugire intego cyangwa se bugiraho buva naho bujya cyangwa se yaba ibyo utarageraho umenye ukuntu wabigeraho ikindi kandi twe kujya mu bintu tutateguye dutegura ibintu byose yaba urukundo urumva nimba Belinda aragize umuntu numwe cyangwa ni nka batatu nitubabare kuko hari nabibaramo kandi batarimo kubera ko buriya nuko tutarabyinjiramo neza ngo tubisobanure neza icyo bita urukundo no gusohokana hari igihe umuntu mugendana wenda yabona ukunda guseka nawe umuhamagara bite tujyaha mugahahurira hanyuma akabwira abantu ko ari umukunzi we hanyuma utanabizi rimwe na rimwe noneho rimwe wazakora nk'ikintu utanabizi wenda yagwamagara utamwitaba akaba aribwo umenya ko yagukundaga cyangwa se yari yagufashe nk'umukunzi cyangwa se yabona nk'aka SMS cyangwa se yagwamagara akumva telefone uri kwivugiraho akahita akubwira muzarambane nibyo n'ubundi muzaho byareho ngo nakobwa kandi utarize umubwira ko mukundana ibyo bintu mubajene kubera iki bibaho ntabwo nyine umuntu uzi icyo ashaka ubuse niba abantu barasohokanye rimwe kabiri gatatu ukwezi baravugana ariko ntabwo nta n'umwe uzi ngo bari like this relationship ni iki ni ubushuti busanzwe ese twabishyize ku yindi ntera nta n'umwe ubidefinisi kandi mu by'ukuri ubwo nyine watangiye kuvugisha undi mbere cyangwa wakacinze feelings agomba kudefining cyangwa gufasha n'undi kudefining ibyo barimo ese ubundi Belinda ubu turi mu rukundo ikiganiro Love and Life by'ubuzima wari twabiganiriyeho igihe nabyo tuzajya tubishyiramo ariko ubundi ubona wowe bikwiye ko umuntu tuvuge nk'ubu ni urugero njyewe turaziranye ibyo nkubwira ndabizi ibyo umbwira ndabizi nzi ibyo ntakubwira uzi ibyo utambwira ubuzima ni uko bumeze ese ubundi nibyo kuba ugendana n'umuntu cyangwa se ubana n'umuntu ariko utazi inzira murimo iyo ariyo nimba ari urukundo nimba ari gusohokana nimba ari ubucuti busanzwe kubera ko impamvu mubajije icyo kibazo ubundi mu rukundo ni byiza ko urukundo ugenda etape par etape nk'uko ubuzima nabwo ariko ukwiye kubugenda ntabwo ukwiye kuba uri umuntu uri aho ngaho uri gafifi noneho ngo nurangiza njya mbyumva nkumva umuntu ese wowe wifuza umuhungu umeze nkande cyangwa se umeze ute ngo ngende yifuza umuhungu umeze nka King James ruva cyangwa ndifuza umuhungu umeze gutyo ukadekiriva umuhungu ushaka ariko ugendeye ku byo afite uko ameze amafaranga wamubonaho n'umugabo n'amagabo nuko bisigaye bimeze cyangwa se umukobwa wamubaza uti ese uriya muhungu cyangwa se uriya mugabo wamukundiye iki aravuga urebye ntacyo umutima mwiza noneho wamubaza uti se ni iki wamubonyemo gifatika ngo buriya rero ngo nta siteresi urumva ni ukuvuga ngo nta siteresa ntabwo ashobora kukubuza ikintu niko baba bashaka kuvuga so no mu rukundo rero iyo utagiye etape par etape uvuge ngo umuntu turamenyanye nzi ibyo akunda nzi ibyo yanga hanyuma ndamurinda ibyo yanga muhe ibyo akunda kugira ngo nawe nampe ibyo nkunda kandi ndi ibyo nanga ngewe ibyo ntatunganya bihinduke
nawe ibyo adatunganya bihinduke bitewe n'ibyo muha iyo ni ibyo ni iyo ni ubundi definition y'urukundo urukundo ntabwo ari nabandi bari kudukurikira ababyumvireho ntabwo urukundo ari uburyo bwo kubana n'umuntu wenda ngo umuntu yansohokanye umuntu ama mafaranga nta stressa ntambaza aho ndi ntagize ati kubera ko kubaza umuntu aho ari babifashe nkaho ari ku stressa cyangwa ku controla ariko kubaza ahantu umuntu ari ni inquietude kuvuga tu wenda umuntu ashobora kuba yahavuye njye nkunda gutanga urugero nti uyu tavuze ahantu wavuye aha ugiye aha wenda tuvuga umugore w'umugabo cyangwa umugabo w'umugore iyo tuvuze ngo mvuye aha ngiye aha niho hahandu ujya gusanga ugasanga umuntu wenda yari ari tuvuge Kicukiro yahavuye wenda ajya Karuruma hakaba hari impanuka yabereye Nyabugogo ikomeye wenda yavaga Karuruma ari gutaha batanka Inyamirambo nawe akagwa muri ya mpanuka wakumva ngo hari impanuka yabereye Karuruma kubera kuzi ko umuntu wawe ari Kicukiro ntubyiteho kuvuga ta bashize bashize ukajya gutangira gushaka utu video kuri WhatsApp ejo bakubwira ngo hari umuntu umugabo wawe yaguye muri ibi ngibi ukagira ikibazo cyuko yagiye ukanagira ikibazo cya trauma so hari ibintu dushobora kwirinda rero ibyo biranzana kubyerekeye n'urukundo urumva nk'ibyo tumaze kuganira ku buzima bwawe ku myaka 22 hari umuntu nyine uba mu buzima bwawe akaba bizi neza ko muri mu rukundo ariko wenda atazi urukundo ni iki agomba kurusobanukirwa kurukubonamo kubiganiraho ibintu nk'ibyo hakaba nundi hari abantu benshi ubufite mu buzima ari gusohokana mwariganye se cyangwa mwarahuye cyangwa uramuzi hari n'abantu tuba tuzi nta tubazi gucyo twarabonye nk'ahantu kugendana rero kubera ko ubundi imbere uko byagakwiye kuba bigenda umuntu muramenyanye hakurikiyeho ubucuti busanzwe ubwo ubucuti burabajyanye bubakuruye mu kintu cyitwa kumva mbese uwo muntu hari ikintu yakuzuza mu buzima bwawe niho hahandi winjiye mu cyo bita ubucuti budasanzwe best friend cyangwa apana biriya bya besto na besti ntabwo ibyo nzaho byaturutse urumva uko ubaye best friend we uko mukomeza kugenda imbere unamenya n'utundi tuntu nuko muganira umenya ko hari igice kinini cy'ubuzima bwawe ushobora kuba ukeneye kuri uriya muntu niho hahandi utangira gushaka kumwinjiza mu buzima bwawe aho rero wowe wamukunze ariko wowe ataragukunda sibyo wowe warangije kubyiyumvamo ariko wowe ntubizi niba byiyumvamo uko wowe ugenda ubimwereka akabona nawe ashobora kubibamo niko nawe ugenda ubona sinye z'uko bya bindi uri kubiba cyangwa bya bindi uri gukora ushobora kubona we biri kumukurura muri ya nzira nawe akaba yagukunda icyo gihe mubaye abakunzi none we mubaye abakunzi muba mukundanye ariko n'ubundi ni abakunzi oya okay muba mukundanye noneho murakundanye mutangira urugendo mwatangiye muri inshuti mugeze best friend mugeze noneho muba muhabaye abakopine oya mutarabibwirana navuze umaze kwiyumvamo ibyo ngibyo okay mutarabibwirana noneho mugeze igihe uramubwiye uti rero jyewe naragukunze nanjye niko byagenze na default buriya namujyanye namubwiye ko namukunze yambwiye ati buriya rero woroso uyu muntu wabyukaga urumva ibyo nibyo bikenye ariko nari maze igihe muzi so bigeze igihe uramubwiye umubwiye ko umukunda hari ukuntu nyine y'umuntu abantu bari mu rukundo bijijisha aripfishije nimba ari umukobwa arihwereje akubwiye ati nta nubwo ibyo birimo ariko nawe yashize bigeze igihe noneho mubibwiranye ko mukundana ubwo turi kuvuga ibyerekeye urukundo uko bigenda noneho iyo mutangiye inzira y'urukundo ubundi mutangiye inzira y'urukundo mugendanye mumaze kumenya ko wowe wenda gukunda nawe urankunda wowe nkawe Belinda nk'umukobwa ubona ari iki cyagakwiye kuba gihita gikurikiraho igikurikiraho niba ufite ubushobozi mukaba muri ready mu buryo bwose bushoboka ubwo muri ready mentally amafaranga barumva babimenyesha imiryango baba bashimye ibyo ibitekerezo byanyu mugakomeza nyine mukabana uzimpamvu nkubajije icyo kibazo no kubera ko hari etape urubyiruko ruri kugeraho yego umuntu murahuye byose bisigaye biba guhura ubucuti best friend gukundana kubibwirana bisigaye biba mu minota 30 yego urumva ntago bisaba igihe ariko ibyo ngibyo biba mu minota 30
nge mbyita ko nta rukundo ruba rwabayeho ubufite target vuga uti umuntu ni mwiza umuntu umujyanye ahantu bavuga ati wow umujyanye mu rugo bavuga ati dore gitangaza urumva akaba ariyo mpamvu ujya kubona umuntu afasha umusaza amujyanye mu rugo kubera ko wowe utuvuga ati umuntu afite cash urumva cyangwa asanga ufasha umukobwa yiyongeresheje nyine ugasanga cyangwa yambaye nyine ugasanga uramujyanye ati wow mwarateye neza ameze neza bikaba ibyo ibyo nibyo bikorwa mu minota 30 ariko mu rukundo igihe cyo kubwirana ko mukundana nicyo cyakabaye igihe cyo kureba ubundi mwebwe muvuye he mugeze he ese niki umuntu afite cyakuzuza ubuzima bwanjye niki mfite cyakuzuza ubuzima bw'uyu muntu yego etape rero ntago ikigerwaho nta nubwo bayizi uhura n'umuntu mu kabari pam ahubwo hari n'igihe no kubyara bitabizamo mu minota 30 urumva ngo kubera ko ufite ubwoba guko ashobora no kwita gucika urumva ugahita kubita ubangura ugahita ugira vuba vuba ngo uramufatishije utazi ko ahubwo umurekuye urumva kubera iki abakobwa cyane cyane ubu bakobwa umukobwa umubwira ko wenda aho muhuriye ukamubwira ko wenda umukunze akahita ajya kuri iyo etape ndamusura nibwo utangira kubona umukobwa yaje yashashe yagize gute ibintu byose yahise abyinjiramo noneho ahubwo umuhungu we kubera ko utaruzi tageti afite wamara kubyishyiramo neza hariho nzajya ndyama imbere cyangwa inyuma sherivo kuzibika he ibintu nk'ibyo ngibyo ugahita usanga umuhungu abonye icyo yashakaga ahisa no kuvaho na nabi cyane abakobwa bo ntabwo bazi kuva ku bahungu nabi batangira kubatuka nyuma urumva ariko umuhungu waranakuvaho rwose akanakubwira ati waranasaze ngewe ntabwo nzi gukundana by'ibyo ngibyo sinzi ibyo urimo urumva ubona muri iki gihe impact biri kugira cyane cyane ku buzima bwo kwiyahuza ibiyobyabwenge n'ubuzima bwo kuvuga ko nta rukundo rukibaho ndetse n'ubuzima bwo kuvuga ngo ubuzima buragoye ubona ibyo bintu bifite uruhare nka kangahe ku ijana kubera iki kuko bifite uruhare runini ra ubu hariho intambara y'uko abahungu nibo bahinduye abakobwa babi yego abahungu nabo ati abakobwa nibo baduhinduye babi ubwo rero ibyo bintu byose birimo abakobwa ukuntu tumeze tuyoborwa n'amarangamutima cyane yego ariko abahungu bo baba bafite target nk'uko babivuze ubwo rero niba ayo marangamutima ariyo yonyine ushyize imbere utabanza gutekereza kabiri se ngewe nicyo kintu navugaga cyo kutamenya ndashaka kuba uwuhe muntu nihe nshaka kugera kuko ibyo byose iyo ubizi uri focused kuri ibyo nta muntu ushobora kuza ngo ahindure gahunda zawe aho hagati ibyo byose biterwa nyine no kuba uyobowe n'amarangamutima gusa uyu yaje yansekeye twagiye yego n'ikintu cyo kuba ngewe nitwa Belinda ndi umusitari cyangwa ndi umuntu ushaka n'abahungu benshi ngomba gucaguramo w'ibogari cyane rwose ngo ndashaka usa na Michael B. Jordan shaka LeBron James kamushaka oya Idris Elba uyu ni we bose baba bari kuvuga cyane Brad Pitt abantu nk'abo hari TikTok nabonye uyu munsi yansekeje cyane iyo umuhungu ufite high expectations ngo arashaka umukobwa ngo ufite ibiki ngo udafite ngo past ngo ufite clean past mbese afite expectations nk'iz'abakobwa ziri so unrealistic ukibaza se wowe ufite iki ariko afite wenda afite shape afite oya nta na shape afite pe nta shape afite nta shape afite rwose kuri njye ariko buriya hari abandi bamufindinga attractive ariko namwibajijeho cyane se wowe ufite iki ku buryo wavuga ngo ntabwo ushaka umukobwa ufite amafaranga uzanye iki ku meza n'umusiga se mu rugo wagiye ku kazi wenda telefoni ikakuzima ntagakenera umunyu azajya kwikopesha wenda nta munyu barye byashoboka Belinda ni ngombwa ko mbere yo gukunda umuntu agomba kuba ese umuntu ashobora gushingira ku bitekerezo gusa
reka tuvuge njyewe nawe turahuye ndu umusore nanze gutanga urugero rwa mugenzi wacu turi kumwe muri studio ariko njye nawe turahuye sibyo ndu umusore wo urumukobwa yego ese dushobora kugendera kubitekerezo gusa tukavuga tuti tuzabaho tu ariko nta kintu dufite nta mafaranga dufite ibitekerezo ne dufite dukundana urukundo bese ngukunda ukankunda mfite ibitekerezo nawe bifite ariko nta cash dufite amafaranga se si bishakwa none kubera iki abakobwa bose bashaka amafaranga soft life arashaka umuntu umuzanira indabo buri munsi n'umuhungu ugasanga nawe arashaka umuntu azajyana ahantu azajyana ahantu nyine bakavuga bati wowe kabisa ni wowe bavuze bishatse kuvuga ko rero urukundo nta hamwe ruhurira n'ibintu bitubona hanze urukundo rwose rugomba kuba rurimo imbere rufite naho rugana oya urukundo rurahabanye cyane na biriya byose okay abadukurikiye mwamwumvishe Belinda uko abitekereza yumva ko urukundo ufite ibitekerezo intumbero nzima ushobora kubaka ubuzima ugashaka amafaranga ukabaho ariko tumaze kubona ko urukundo nanone rushyigikirwa n'amafaranga yego amafaranga siyo akora ibintu byose ariko uko amafaranga agenda za ku bantu bakundana birushaho kuryoha ariko nanone uko amafaranga agenda za ku bantu babeshyanye bigenda birushaho gutandukana mwumvishe rero ibitekerezo byose Belinda afite mu kanya turaza gufungura umurongo wacu wa telefone 07/8/34/93 ni umurongo tuza gufungura mu kanya kugira ngo tuganire no ku bindi bitandukanye tunakomeza kubaza Belinda ibibazo bitandukanye bijyanye n'ubuzima bwe n'uko abona ibintu n'uko abona urukundo hanyuma tuze kugera n'igihe tuza kumva inama yatugira cyangwa se natwe inama twagira urubyiruko ngira ngo ire urubyiruko ko ubuzima bwose nkuko Belinda bivuga iyo utangiye gushaka guca iyo busamo hari igihe ugonga urukuta ugasanga naho wajyaga ntuhageze ni byiza rero ko twiga kubaho tukamenya gukoresha impano zacu tukamenya kubaho ubuzima tukamenya guhitamo mukanya Belinda araza kutubwira nk'umusore yahitamo ko yabameze hanyuma dukomeze tuganire ngira ngo mwabyumvishe turi kumwe na Belinda Uwase umukobwa w'imyaka 22 ufite ibitekerezo ndetse n'intumbero isobanutse aho turi kuganira kubyerekeye urukundo rw'iki gihe ndetse n'ubuzima bw'iki gihe ubushize twari twaganiriye kubyerekeye kubaho gushakisha ndetse n'uburyo umukobwa n'umuhungu bakwiye kuba babaho kugira ngo ejejo bundi urukundo rwabo rubabyarire umusaruro cyangwa se urukundo rwabo rugiraho ruva naho rugera Belinda kubera iki muri iki gihe usanga abakobwa urabona hari ukuntu urukundo ubundi rugomba kuba ruva ku mpande zombi yaba ari umuhungu yaba ari umukobwa agomba gutanga urukundo ariko kubera iki ubona abakobwa ubwo ndabaza ukurikije ibyiciro byose nubwo wenda ufite imyaka ufite ariko uganira cyangwa ugendana n'abakuzeho n'abari munsi yawe cyangwa abakobwa mwigana cyangwa se mwiganye ni ukuvuga ngo kubera iki abakobwa usanga bicaye nk'aho bo badafite inshingano zo gukunda bazi ko mbese bo bakundwa ni ukuvuga ngo umukobwa yicara hariya we ari kubara kashi umuhungu azazana cyangwa se avuga umuhungu yifuza ariko we akaba yumva we utavuga ngo nawe nturi mu bakobwa nifuza donc abakobwa bazi ko mbese urukundo ruva ku byo abahungu bafashemo desizio kubera iki nta mukobwa ushobora kuba yafata iya mbere ngo abwire umuhungu uko amukunda ndetse anatangire no kumwereka inzira y'urukundo nizan realistic expectations ego kubera ko niba wumva ko wowe bazagukunda gusa udakunda kubera iki se umukobwa iyo mumaze ubwo impamvu nkubajije icyo kibazo nuko kenshi na kenshi iyo tuvuga abantu bakundana barakundanye wenda umwaka umwe ibiri itatu iyo bagiye gutandukana iyo wumvishije nk'ibintu bapfuye cyangwa se bapfa usanga kenshi na kenshi umukobwa ari ibintu byagabanutse ku muhungu byatumye amuvaho kandi mu rukundo ubusanzwe iyo ikintu kigabanutse tuvuge nimba ngiye nkundana na Belinda iyo ikintu kigabanutse kuri Belinda biba inshingano zanjye kugira ngo nkizamure Belinda dukomeze inzira
ariko ugasanga abantu benshi ngo yango nagende ngo ngiye munabonaga ngo atangiye guhinduka ntakimvugisha ntakigira gute ofete ugafata ibya bindi umuntu akora ukabigira ko ari byo byatumye mutandukana kubera iki hagomba kuba uruhande rumwe rugomba gushyiramo imbaraga ku rutundi nubundi nta rukundo ruba ruhari pe ntitukabeshyange ngo tunibeshye ntabwo urukundo rwaba ruhari ngo umuntu akore ikintu wange kumwihanganira aba aricyo cyonyine ureba niba ari ukuvuga ngo wenda hari icyaho kumpamagara ubwo nyine wamukundiye ko guhamagara noneho mu gihe umuhungu kashe zitari kuboneka ku muhungu ubwo ni kashe washakaga kubera iki umukobwa adashobora gufata anshaje umuhungu mu gihe runaka okay icyo kintu n'ubushize twakivuzeho twakivuzeho kihuta ariko njyewe ntabwo numva impamvu umukobwa atabikora kuko niba ukunda umuntu umuba hafi mu bihe byose so niba umuntu amafaranga yarayafite akumenya wenda mu buryo bumwe cyangwa ubundi amafaranga akaba ashize cyangwa agabanutse kandi wowe uyafite ntabwo numva impamvu utamufasha ariko nyine ubwo abatabafasha nuko maybe icya mbere ntabwo baba bakorera yabo nabo baba bakurikira ayo ngayo ikindi nawe amafaranga yonyine baba barakurikiye okay kubera ko hari igihe impamvu nyikubaje si ukuvuga ko wenda umukobwa mu gihe runaka atafashe umuhungu ariko usanga njyewe w'umuhungu kugufasha n'inshingano zanjye ngomba kubikora niyo binaniye nyine mba mbona utangiye kureba nabi nkagoragoza nkareba ukuntu byashoboka ariko wowe ku mukobwa kumfasha no kukuvuna kuko usanga kenshi na kenshi uzarebe ubwo ndi kuvuga wowe niwe umbwira nimba ubibona cyangwa utabibona nshobora kuba nkundana nawe kama gifti wenda ngewe ugacishamo nka gifti eshanu nta nimwe ndaguha kandi ubwo wabikoze wenda ntabigusabye wenda nyine ni gifti ni surprise uri kubyinkorera ukazajya kumva utangiye kuba muntu namuhaye gifti inshuro zingahe nta n'ikintu yibwira ntacyambwira nayampa ntaki bikamera nk'aho mbese bigomba kuba ari ariko byagera mu rukundo bikaba ari ibintu nyine uri agomba gukora ibi ngiye ngomba gukora ibi ariko mu byerekeye ibintu mugomba kuba ari gutya bigomba kugenda ntekereza ko ku myaka yawe cyangwa se abantu bari hagati y'imyaka 20 na 25 nicyo kiri kubagora kubera ko hari ukuntu batangira bakimenyana bagashyuha ibintu byose amafaranga yose akajya muri ibyo bintu ariko wagera imbere watangira gutekereza ko ejo hagukeneye ukagenda gake wagenda gake uyakabaragurutse cyangwa akabatangiye gusara nawe warahindutse ye dore ntukinjyana no muri ntuze dore mukabipfa mwamara kubipfa ukagenda umuvuga wamara kumuvuga nawe yajya kumva abantu benshi bamuvuga akajya mu biyobyabwenge udafite umutima ukomeye umutima ukomeye buriya nitwe twari tuwusigaranye ahari ibintu byose kubera ko biguruka usanga urubyiruko mbese bashaka impamvu ku bantu navuga ngo babatengushye ntabwo bashaka impamvu muri bo mu cyatumye batuma abo bantu babatenguha so niyo mpamvu nkubaza kubera iki abakobwa igice cy'abakobwa si bose iyo tuvuga ntabwo tuba tuvuga abakobwa bose kubera iki igice cy'abakobwa kenshi usanga niyo bari mu reka mbyite mu gihe kitari cyiza wenda batameze neza mu rukundo usanga akenshi na kenshi umukobwa bimworohera kuba yakwigira mu buzima busanzwe umuhungu agahangayika umukobwa akigira mu bandi bakobwa mu bandi bahungu akajya avuga ngo kiriya ni ikibwa ni ibiki ariko umuhungu akajya ashaka kugira nk'ibanga agashira niyo mpamvu abahungu ari bo basara mbere ubundi so kubera iki mu rubyiruko rw'uyu munsi biri kuba cyane ese ubona ari iki bizangiza mu gihe cyanyu kiri imbere mu myaka nk'iyacu so ndagaruka ku kintu cya social media abantu bose barashaka ngo relationship yanjye ibe nk'iyuriya iriya niyo mbona nkabona iri perfect rero nanjye ni kuriya bigomba kugenda niba nkundanye n'umuhungu agomba kumpa indabo agomba kunsohokana niwe ugomba kwishyura kuri izo dates
agomba gukora ibi, agomba gukora ibi, ntabwo agomba kuvugisha abandi bakobwa, ibiki ni ibiki. Rero yakora akantu gato, ukabona induru nyine ziravutse. Uti yakoze ibi, njye ntabwo ibyo mbitolera. Kubera ko arashaka ko nyine relationship ye imera nk'iyakanaka. Nyamara bajya bavuga sinzi niba ariko babivuga, ariko nta rugo rusa n'urundi. Yego. Ubwo rero niba mu gihe kizaza, mu gihe twebwe tuzaba turi ababyeyi, urugo rwanjye rukaba rumeze nk'urwa runaka, kuko nabonye runaka umugabo we akora ibi n'ibi n'ibi, nanjye ndashaka uwanjye akora ibi n'ibi n'ibi. Nandi usanga abagore bari kubwira abagabo babo ngo gurisha tuve hano. Yego. Tuve hano tujye gutura hariya. Kubera ko abana bacu bave muri iki kigo bajye kwiga hariya, kubera ko abakana kabigayo atazanseka cyangwa se nanjye mbe muri urwo rwego. Yego. Ariko atareba ese birangiriza iki kubana, ese birangiriza iki ku mubano wacu hagati yanjye n'umugabo wanjye. Rero njye ibintu byose okay byinshi biblaminga kuri social media, ariko umuntu nawe namublaminga. Kuko ntabwo ibyo ubona byose ari nk'ubitora. Yego. Ariko ugomba kubitora, ugomba kugira personalite yawe. Uvuga uti okay, bino ni byiza, wenda nizema akantu cyangwa bibiri. Ariko nibyo, ntabwo ndi bujye gufata umuntu w'abandi ufite background itandukanye n'iyo uyu muntu ngo nshake kwamera nk'uyu, kuko ari we nshaka, kuko ari ibi nshaka. Bize bituma nshaka kukubaza, kubera ko ni ibibazo tuba tubaza. Ubu hari abantu dukurikiye bari kukumva, hari umuntu ugukurikiye cyangwa se udukurikiye ushobora kuba yarahuye n'ibibazo nk'ibyo tumaze kuvuga. Hari n'umuntu ushobora kuba ufite imitekerereze ikiri inyuma, wari utekereza nka biriya tumaze kuvugaho haruguru. Ariko hari n'umuntu nanone wenda ari mushyashya uri kwinjira mu buzima, ufite imyaka nk'iyawe, uvuga uti ahantu bishe noneho umuntu ufite ibitekerezo nshobora kugenderaho. Ubundi kubera iki reka iki kibazo nkibaze gutya, kubera iki biba bimeze nk'aho ubundi kukundana kugenda mu nzira y'urukundo? Reka tuvuge nk'ibintu nka bitatu bikwiye kuba bishingirwaho kugira ngo urwo rukundo rutazima vuba. Ni nk'ibiki kuri wowe wumva bitatu byashingirwaho kugira ngo urwo rukundo ntiruzime, cyangwa se niruba urukundo rumeze nk'agahararo, cyangwa za nkundo zose twavuze haruguru? Ni nk'ibiki bitatu wumva umuntu yakurikiza? Icya mbere ni ukudahubuka, uhitamo uwo muntu mukundana. Nta kintu bitwara gutegereza aho gato pe, ukabanza kuko hari ukuntu umuntu agenda akwereka utuntu tw'utu red flags. Yego. Ukavuga uti kano kantu ntabwo nkakunze. Ariko kuko wenda uri gushukwa n'ibyo kubona nyine bishashagirana, ukavuga ati ah, kuba mbwiye nabi kariya nta kibazo. Ariko imbere niho azakubwira nabi koko, ugahita uvuga uti ibi ni ibiki, kandi ubirimo indipso guhubuka. Yego. Ikindi ikindi ni ukuba kumenya ko urukundo ni hagati yanyu babiri. Ntabwo bireba inshuti zawe cyangwa se abahehe na he. Ntabwo ari bo bakora decision making. Okay. Muri iyo relationship ni mwebwe babiri. Niba mufite ibibazo mwicare mubiganire. Niba umuntu mudashaka kuganira ibintu bikomeye, uwo muntu nyine ntubusubwa urumva hari akazoza. Ntako biba byapfuye. Biba byapfuye. Icya gatatu, icya gatatu nacyo kirajya gusa n'icya kabiri. Ni ukwirinda kureba ngo bariya bafatanye gutyo. Yego. Ni ukuvuga ngo Belinda mwamwumvishe ibintu ashingiraho avuga ko urukundo rwakomeza rwakomera, ni ibintu numva navuga ko byoroshye, ni ibintu numva navuga ko ubikurikije rwose urukundo rwawe nta kabuza rwagira aho rugera. Rero mwebwe mudukurikiye, umurongo urafunguye, ni 0788 93 94 93 84 93 94. Mwaduhamagara yaba ari igitekerezo ufite, yaba ari icyo ushaka kubaza Belinda, yaba ari inyunganizi ku kiganiro ndetse no ku mucyumva. Waduhamagara rero kuri uwo murongo ukatubwira uko wabyumvishe cyangwa se ubitekereza, cyangwa se ukatubwira nawe experience yawe mu byerekeye urukundo ndetse n'ubuzima, hanyuma tukaganira. Dufite umuntu kuri telefone.
isi wefe hello yes mirwe mirwe neza mwitwa wande muherereye he ni imana irafashanya mu karere ka Nyanza umurenge wa Cyabakamyi mhm akomeje kumva ko ikiganiro cyerekeye urukundo mhm njye ndubatse urubatse yego mbona ko iki gihe urukundo rw'abantu bakundana barugoranye harimo abantu bashaka gutunga wale wakurikiza igihe ureba ukabona abakobwa b'iki gihe ukabona abasore b'iki gihe umwe areba hello arebye ndi nuna kareba undi umuntu abareba ntabwo telefone yawe yacitse umuntu abareba buri wese abareba undi ku butunzi urukundo rujyanye n'amafaranga ni rwo mbona rwabaye rurerure ugasangamo imba ati uriya muhungu afite ikintu umukobwa nawe akabara akavuga ati uriya muhungu nawe afite iki ugasanga ibintu byo kurebarebana ngira ngo nakwihanganisha n'abari abahungu bavuyeho bagiye babengwa n'abakobwa bajye bihangana iwabo batarazi kandi uri ku mutima wawe n'ubundi nta gihe atazamugeraho ni ukuvuga ngo mu rukundo habaho no kuba wakwihangana ukihanganira ibyo uri kunyuramo kubera ko hari igihe byose birangira ugeze ku byo wifuza ibyo wifuza kuko n'ubundi uwiteka arashyira akaguha kandi ikindi kibabare hallo wirinde kukumva usanga ikintu kibabare kuri iki gihe cya none ari ugusanga abasore babivamo yego bakurikirira yuko bati nimba gukorana kuri iki gihe ni abantu bahurira ku matelefoni bagahura ubwo iyo bamaze kwikemura ikibazo cyabo ntabwo aharanira kongera gukomeza ngo arakundana n'umuntu runaka ngo bazagire igihe cyo kubana aba yumva birangiye bahita bikemura ikibazo ugasanga birarangiye naho bitinda ugasanga umusore ageze muri 35 gutyo urabareho ugasanga urukundo rukiriho okay ni ukuvuga ngo rero wowe uko ubyumva wumva mbese uko ubyumva wumva mbese bombi bakwiye kuba bategereza igihe cyabo hanyuma bakagira ibyo babanamo ariko bagendeye kuri etape zose zijyanye n'urukundo n'urukundo kandi buriya mubwire ngo n'ikintu nabwira abanyarwanda bose nda bari kubyumva uwawe arashyira akaboneka pe yego kandi uri ku mutima wawe n'ubundi aguhozaho ntagihe na kimwe atagutekereza okay urakoze cyane ku bitekerezo cyawe reka tumve n'abandi ku murongo batubwire uko babyumva ndetse n'uko babitekereza kandi urakoze gukurikira ikiganiro Love and Life okay Belinda umvishe ko ibibazo abajene bafite ni tugira amahirwe wenda turahamagarwa n'umukobwa cyangwa se umudamu nawe atubwire uko abyumva ariko ubonye ko reka tubone twakire n'uyu twuvuye wenda ko ari umumama cyangwa umukobwa yagiye ariko urebye ahanini ibintu turi kumva cyangwa se ibyo turi kuganiraho usanga kenshi na kenshi urubyiruko reka tubanze twumve n'uyu isi wefe maro hallo yes mwiriwe neza mwiriwe neza ni Francois Kanombe Francois wacu i Kanombe umeze neza meze neza cyane Francois nkunda ukuntu kabisa buri gihe uduhamagara uri mu buriri umeze neza bamaze kwiryamira ukavuga uti ntabwo nsinzira ntabanje kumva ibintu bisobanutse hano jya nkumvira neza Francois wakurikiye ikiganiro noneho kuzenga amafaranga ngo tutayarebyeho nta mafaranga wakenjoyinga gutera nta mafaranga Belinda reka gusubize dore no mu buriri uze gusinzira neza wumvishijwe irya Belinda gusubiza Belinda nta mafaranga wakwinjoyinga gute ntabwo amafaranga ariyo yonyine wakwinjoyingamo ariko amafaranga igihe kiragera akaza kandi anahari nta kibazo pe ni byiza Francois ngo bimeze bite bakunda nta mafunguro umuhungu biragoye Belinda yatubwiye ngo amafaranga ushobora kuyashakana n'umuntu muri kumwe rero kubera ko amafaranga ushobora kuyashakana n'umuntu muri kumwe buriya nabyo muri kuyashaka bibafasha kuyenjoyinga
cyane. Ni ukuvuga ngo uko amafaranga aje ni byiza, ni byiza kubera ko ni byiza ko ushobora kuyashaka mbere, sibyo? Kugira ngo abafashe, ariko nanone muyashakanye biborohera kuyenjoyinga. Ni byo byiza kurushaho. Rero ariko nanone kandi kabaso. Uwo muhungu. Ushaka umukobwa ukuruta Irene. Ukuruta ugushatse kuvuga imyaka nk'ingahe n'urugero, kuko hari umuntu ukubyaye hari n'ukuruta. Kuruta wenda nko hafi imyaka itanu. Imyaka itanu si ubwo bakuruta. Buriya rero reka nkubwire ikintu cya mbere cyubaka urukundo. François, ndakumva cyane. Ikintu cya mbere cyubaka urukundo ntabwo ari imyaka, no gutekereza birimo. Ni ukuvuga ngo ku myaka yawe uba ufite uba ugomba kuba utekereza ibintu byubaka, kubera ko hari igihe usanga umuntu afite imyaka wenda itanu aho safa, ariko hari abo usanga nyine afite imyaka ikubye nk'iyawe inshuro ebyiri akubyaye. Aho ngaho rwose uri kuvunika, sibyo? Ariko noneho iyo umuntu wenda tuvuga kurusha imyaka itanu, buriya urukundo ugomba kurwubakira ku bitekerezo aho ugana, kuko ushobora gusanga kurusha imyaka itanu ariko ibitekerezo mushobora kubyungurana bikoroha. Ufite umukunzi mbese? Ndamufite cyane. Muhamagare wumve nimba ari kumva Love and Life cyangwa nimba ari aho ngaho. Ntabwo byakunda abakurikiye. Ntabwo yakunda kuba kiri maso. Urakoze, reka ngo meze numve. Ukurikira rwose. Mbere yuko dusoza ikiganiro, ndabona amasaha yatugendanye, ariko nzi neza ko mukurikiye muri benshi, nzi neza ko mufite ibitekerezo byinshi, ariko n'amasaha nayo aba ari kugenda yirukanka. Reka dufate umuntu wa nyuma, hanyuma tujye inama. Si wewe FM? Hello? Hello? Yes, yes. Murakoze. Yego. Rwigema mu kazi ka Gasabo. Yego. Nagumye kubita numva ibyo muganiriza abakunzi banyu. Yego. Uwo mutumiza mwatumye rero. Ndumva ibintu by'inkunda ndabizi. Narabizi rwose ku myaka ya 22. Abizi rwose ikintu nshaka kugusaba nawe. Mubwire twikunaniye kuko ndumva ibintu by'inkunda. Belinda, hano hari umuntu kabisa live ku Isibo FM, kiganiro Love and Life uteye ivi. Ni nawe Gasabo iwacu. Ni muranaturanye. None se wowe utatubwiye imyaka yawe, twumve nimba utari dadi. Ntabwo ndi dadi, ngo ufite imyaka 25. 25, Belinda yakwemera kihanganira itatu. Itatu yabihanganira? Belinda, byibura ugira ikintu ubwira uyu muntu kugira ngo asinzire neza. Twaganira. Aha, ngo Belinda mwaganira, ubwo urumva uzajya ukurikira Love and Life. Wumve nimba Belinda rwose hari icyo yakudutumyeho. Belinda. Niko Belinda. Karame. Ikintu cya mbere numvishe, ubanza wagera kwihangana. Ibintu by'inkundo wagira ngo wabigiye mu mahugurwa cyane. Inzobere mu rukundo. Inzobere mu rukundo cyane, gusa nyine nashimye uburyo tuzaranuramo ibintu. Bima cyari mu kuri cyane. Yego. Murakoze cyane. Aba nkagira ngo mbwire ati Imana izaza yumva byose kandi uzaza ugira ukuri. Ni byiza kandi turakwishimiye cyane. Murakoze cyane. Iyi ni radiyo yacu. Yego. Nanjye aba yanjye. Kutamubwiye ko Love and Life ari ikiganiro cya mbere ku isi? Azikunakirwa mbimubwira kuko arabizi, aba ari kwijijije. Umwanda mukunda cyane nyine, n'ijwi ryonyine ryatuma umuntu amukunda avuga neza. Kabisa. Aze kunyishyura. Urakoze cyane guhamagara ku isibo. Mugire ibihe byiza n'umugoroba mwiza. Yego, ndabakunda cyane. Yego, natwe ni uko.
nibagiwe gutwara ubu nimero yanjye. Eh bantu ze wendaza uraza kureba kuri social media ze uhita umuvugisha rwose kabisa ndazi araziguha mukanya. Okay, thank you very much. Anytime, anytime. Yeah, okay. Aho rero yari umukunzi wa Love and Life muri Gasabo kandi tubabwira ko ikiganiro cyacu kiganye ku musozo, ariko nk'uko bisanzwe turabanza tukabagira inama hanyuma tugasoza. Reka dufate umuntu wa nyuma dukuraho na telefone. Isi wewe Femalo? Yes. Hello. Oui. Mwiriwe neza? Mwiriwe. Yego. Witwa nde, uherereye he? Mu karere ka Nyanza ni wowe ugiye kudusoreza abantu bari kuduhamagara. Tubwire rero wakurikiye ikiganiro? Nagikurikiye cyane. Tubwire rero ufite ikibazo, inyunganizi, igitekerezo? Abona. Ariko nabwo natubwiye izina ryawe. Tubwiye izina ryawe wasanga ugize amahirwe yo kuba twagutumira mu kiganiro. Okay, nitwa Nsigaye Emmanuel. Mhm. Ndere mu karere ka Nyanza mu murenge wa Muyira. Yego. Urabona ku isi ibintu byinshi, nanjye muri make ndacyari umusore. Yego. Ati ibintu by'ivundo biragoye, ntabwo wakunda nta bikiri kabisa. Kurareba nkanjye zongeye guturikana n'umukunzi. Bamutemberanye cyangwa se ngo mwaryoshye, nta rukundo Ya urukundo rero dusoza urukundo ntago tuvuga ko ugomba kuba mu rukundo gusa udafite amafaranga, kubera ko urukundo rugomba kuba rufite ibikorwa ari byo wenda wasohotse nko kubivuga cyangwa se watanze nizo gift. Ariko icyo tuvuga cya mbere ntabwo ari uko ureba urukundo muri sense y'amafaranga gusa, kubera ko hari benshi bafite amafaranga ariko urukundo byanze. Ahubwo ukwiye kuba umenya ngo nimba mfite amafaranga birashoboka. Biragoye buriya nkatu urubyiruko. Turebye hanze hakuntu biba byifashe n'ingo zikigiye kuntu zubatse. Usanga kenshi ukundana n'umukobwa ubona ko ari byiza. Nanone nasamwugaruka atera nonona amafaranga ntago ari mu rukundo cyane, ariko nayo ari mu rukundo by'ibanze. Yego, amafaranga no mu buzima busanzwe ari mu bintu by'ibanze tugomba kuba dushakisha. Niyo mpamvu two mu kiganiro cyacu iyo tuvuga ubuzima tuvuga ko twari dukwiye kuba twarize gushaka amafaranga turi batoya. N'umubyeyi ufite abana tumubwira ko yakwigisha abana be gushakisha amafaranga, ariko amafaranga ntiyumve ko ari yakora ibintu byose. Urukundo rurimo amafaranga unarufite ruraryoha kurusha urukundo rurimo krize. Ibyo byo turabizi neza. Ariko kugira ngo ibyo byose bijyane neza nuko umenya ngo amafaranga kamaro kayo naka, urukundo kamaro karwo naka ngaka. Uyu yagiye tunasoza. Belinda, ni iyihe nama wagira urubyiruko muri aka kanya? Muri aka kanya urubyiruko mwitonde, mubanze mumenye ubuzima bwanyu, ese buragana he, ese ni iki ntafite ubu, ni iki naha undi muntu nazana mu buzima bwanjye, ku muhungu cyangwa umukobwa. Hanyuma kandi amafaranga yego ni meza pe, araryoha, ariko utanayafite umenya yuko igihe kiragera akaza. Yego. Aha, social media zawe kugira ngo urumva hari uwagukunze, hari abo ushaka kujya kureba Benda nuhe, usibye ko no kuri social media zawe si wagezeho ndabizi neza. Instagram ni Belle All Day. Bifatanye. TikTok ni Belle All Day Every Day. Abanyarwanda bakwitegeho iki ku byerekeye ubuhanzi bwawe? Mu minsi iri imbere ndinjira mu muziki officially. Reka tugushimire, sinzi nimba tuzakora ikindi kiganiro, ariko reka tugushimire ibyo tuganirije n'ubushize ndetse n'ubu ngubu. Tugushimira cyane ko iyo tuguhamagaye kabisa tukubona. Reka rero nshimire n'abandi bose mwari mukurikiye Love and Life y'uyu munsi. Ibyo twaganiriye ndizera ko mwabyumvishe. Inama nabaha nuko ubuzima bwose aho tuva tukagera nuko ibintu byose bigenda kuri gahunda
ukiciro cy'amero ukakijyamo cy'akabiri cy'agatatu apana gushaka gufata ubuzima cyangwa se ibintu byose ngo usimbuke uje mu bundi buzima kandi ubizi neza ko ubuzima imbere ushobora kugonga urukuta ni byiza ko ubuzima ubutegura ugatangira kubutegura ukiri mutoya nkuko kwa Belinda hanyuma uko ugenda ugera ku myaka yawe ugakora ibikwiye mu gihe gikwiriye kandi ikintu cy'ambere rubyiruko ndetse n'abashakanye n'abandi bose ikintu cy'ambere mu buzima no kurinda indangagaciro zanyu reka rero nanjye dusoze ikiganiro Love and Life cy'uyu munsi mbabwira ko social media zanjye ni Didi Muke akarongo ko hasi D4D kuri Instagram hanyuma kuri Facebook ni Didi Muke hanyuma kuri X cyangwa se Twitter ni Didi Muke hanyuma TikTok ni Didi Muke ahantu hose ushobora kumbona ushobora kunyandikira inbox nkagusubiza ariko ushatse no kunyandikira kuri WhatsApp wanyandikira kuri 07 5 86 86 5 86 86 reka rero dusoze ikiganiro twumva indirimbo nanone ya Belinda kugira ngo mubanze mukomeze kumva uko aririmba hanyuma musinzire neza mumeze neza ubundi anaho ubutaha mu kiganiro Love and Life cyo kuwa mbere.